barimo Diane Shima Rwigara ndetse na Barafinda Sekikubo Fred. Diane Rwigara yari umwe mu bakandida n'ubundi bari baherutse kwiyamamaza nako mu gutanga kandidatire ku guhatana mu matora y'umukuru w'igihugu mu mwaka w'2017. Ariko nabwo ntabwo byaje kumuhira kubera ko hari ibyo atari yujuje. Rwigara Nshimyimana Diane, mu mwanya w'icyemezo kigaragaza ko umuntu yakatiwe cyangwa atakatiwe n'inkiko criminal record, yatanze kopi y'urubanza. Hari ibyavuzwe ngo Diane ngo yimwe amahirwe, yabujijwe uburenganzira bwo kwiyamamaza, ntabwo ariko bimeze. Ko ntekereza ko muri NEC iyo babona ko hari ibyangombwa wujuje, NEC se yabigusubiza inyuma kugira ngo bigende bite? Oya, nimba ariko bapanze ubwo se lisiti y'agateganyo yaba ari iki? N'ubundi abatangazwa kuri lisiti y'agateganyo ari nabo bakomeza bagasoza kuyanyuma, nta shanzoma nta kengi ibaye muri hagati ya lisiti y'agateganyo na lisiti ntakuka. Barafinda Sekikubo Fred, uyu Barafinda Sekikubo Fred ntabwo nawe ari ku rutonde rw'agateganyo Barafinda yiyamamaza, nako nanjye ngo yiyamamaza, umbabare. Barafinda atanga kandidatire yaganiriye n'itangazamakuru avuga ko hari byinshi yagomba guhindura, ariko nawe komisiyo y'amatora ivuga ko hari ibyo atujuje bitamwemerera kuba yakwiyamamaza cyangwa se kuba agaragara kuri rutonde. Barafinda Sekikubo Fred, kuri lisiti yatanze z'abashyigikiye kandidatire ye ntiyujuje abantu nibura 12 bafatiye ikarita ndangamuntu mu turere kandi bari no ku lisiti y'itora yatwo. Yes, ndabasuhuje kandi mbifurije kugira ibihe byiza. Ndizera ntashidikanye ko umeze neza ho muri mu bice bitandukanye by'u Rwanda, Afurika nzima ndetse n'isi yose muri rusange. Ndi Anastase, tushimire kuko mumaze kuyibona aho ngaho rwose. Hanyuma uyu munsi mbahaye ikaze mu kiganiro cyacu cya none kuri sheni yacu ya Muda Harris. Uyu munsi ni ikiganiro muri buze kuza kugiramo uruhare ndetse n'ibitekerezo, muratwandikira munsi aho ngaho muri comment. Ni muri rwa ruhererekane rw'ibiganiro twiyemeje kujya tubageza, ariko bigaruka cyane kuri politike y'imbere mu gihugu, politike yo mu karere ndetse n'isi muri rusange. Uyu munsi wa none turaganira ku ngingo zitageze kuri zitarenze ebyiri. Ingingo tuganiraho ya mbere, turaganira ku bakandida mu by'ukuri baba abemejwe ko aribo bagomba guhatana mu matora y'umukuru w'igihugu, ariko noneho mu buryo bw'agateganyo, kuko uburyo bwa burundu ntabwo burajya hagaragara. Abo barimo Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame, harimo kandi Dr. Frank Habineza, ndetse turi buze no kuza kugaruka ku bandi bakandida batemerewe cyangwa se batigeze bashyirwa hagaragara mu rutonde rw'agateganyo rubanza. Barimo Barafinda Sekikubo Fred, barimo kandi Diane Shima Rwigara, hari kandi n'abandi barimo Mbanda batemerewe. Ariko muranyemera tuze gufata kuri iyo ngingo ya Barafinda ndetse na Diane Rwigara turi buze kuza kuganiraho. Impamvu muzi yo guterura iki kiganiro no kuganira kuri aba bantu bombi ni iyihe? Mu minsi ishize cyangwa se ejo bundi, nta n'iminsi myinshi cyane iciyeho, nibwo komisiyo y'igihugu y'amatora yatangaje by'umwihariko abakandida bemerewe ku mwanya w'umukuru w'igihugu mu kwiyamamaza, ariko mu rutonde rw'agateganyo kuko rwa burundu rutarajya hagaragara. Ku isonga habanje kumvikana inkuru
y'abakandida yego bemerewe barimo Perezida wa Repubulika y'u Rwanda akaba Paul Kagame, barimo kandi Dr. Frank Habineza ndetse na Mpayimana Philippe. Abangaba rero akaba aribo batatu akaba aribo bari bemerewe ku rutonde rw'agateganyo, mu gihe kandi abatari bemerewe barimo mashusho wenda murayabona mu kanya gatoya, barimo Diane Shima Rwigara ndetse na Barafinda Sekikubo Fred. Diane Rwigara yari umwe mu bakandida n'ubundi bari baherutse kwiyamamaza nako mu gutanga kandidatire ku guhatana mu matora y'umukuru w'igihugu mu mwaka w'2017, ariko nabwo ntabwo byaje kumuhira kubera ko hari ibyo atari yujuje bitamwemereraga kuza cyangwa se bitamwemereraga kuba yahatana mu matora y'umukuru w'igihugu yarateganijwe cyangwa se yanabaye muri 2017. Mumbabarire, uyu munsi Diane Rwigara nabwo ntabwo mu rutonde rw'agateganyo yigeze agaragara nk'uwemerewe guhatana mu matora y'umukuru w'igihugu cyangwa se nk'uwagaragaye kuhatana ku mwanya w'umukandida perezida mu matora ateganijwe muri uku kwezi kwa karindwi uyu mwaka. Impamvu ni iyihe? Impamvu muri neke barabisobanuye, Madame Oda Gasinzigwa yabigarutse warabisobanura, ariko Diane Rwigara yari yagaragaye mu by'ukuri nk'umugore washize amanga akerura arahiye ko agomba guhatana mu matora y'umukuru w'igihugu ateganijwe uyu mwaka, nubwo mu mwaka w'2017 bitabashije kumuhira. Uyu mukobwa wa Rwigara Asinah Paul mu by'ukuri ntabwo byakunze. Niki kitagenze neza kuri Diane Shima Rwigara kugira ngo abe yakwemererwa guhatana mu matora y'umukuru w'igihugu cyangwa sanagaragare ku rutonde rw'agateganyo, anagaragare ku rutonde rw'agateganyo mu bakandida abo guhatana mu matora y'umukuru w'igihugu? Ese birashoboka yuko byibura mu cyiciro gikurikira noneho kwemeza mu buryo bwa burundu ko Diane Shima Rwigara yagaragara? Nabyo birashoboka, ariko amahirwe ahari ni makeya, kubera ko niba ku nshuro ya mbere ku rutonde rw'agateganyo atarigeze agaragara, ni kigaragaza ko noneho mu buryo bwa burundu naho kugaragara bisa naho bidashoboka cyane kuri Diane Shima Rwigara, kubera ko hari ibyangombwa atigeze atanga byuzuye. Biragoye ko uyu munsi yabizana kandi mu by'ukuri neke yarasoje kwakira kandidatire z'abagomba guhatana ku mwanya w'umukuru w'igihugu. Ntabwo ndibuze kuza kuvuga byinshi cyane ku byo Diane Shima Rwigara, Madame Oda Gasinzigwa, yari yabigarutseho. So wenda gatoya ntibirakunda kugira ngo twumve ibyo Diane Shima Rwigara yabuze, ariko ndagira ngo iki kintu kibanza kiveho ko hari ibyavuzwe ngo Diane ngo yimwe amahirwe yabujijwe uburenganzira bwo kwiyamamaza, ntabwo ariko bimeze. Ko ntekereza ko muri NEC iyo babona ko hari ibyangombwa wujuje, NEC se yabigusubiza inyuma kugira ngo bigende bite? Neki se yakwima amahirwe kugira ngo bigende bite? Ntekereza ko byamaze gutungana. Reka twumve Madame Oda Gasinzigwa. Rwigara Nshimyimana Diane, mu mwanya w'icyemezo kigaragaza ko umuntu yakatiwe cyangwa atakatiwe n'inkiko criminal record, yatanze kopi y'urubanza. Mu mwanya w'icyemezo cy'ubwenegihugu nyarwanda bw'inkomoko gisabwa n'amabwiriza ya komisiyo, yatanze inyandiko y'ivuka. Kuri lisiti yatanze z'abashyigikiye kandidatire ye, ntiyujuje abantu nibura 12 bafatiye ikarita ndangamuntu mu turere kandi bari no kuri lisiti y'itora yatwo, aritwo Kamonyi, Gatsibo, Gasabo, Musanze, Nyagatare, Burera, Nyabihu,
na Kayonza. Muri listi z'abamushyigikiye mu turere twa Huye na Gisagara, ikarita ndangamuntu zabo ntizibaho. Hagaragaye kandi zimwe mu nomero z'ikarita ndangamuntu zidahuye n'amazina yabo yanditseho kuri listi y'abamushyigikiye. Okay, ni Madame Oda Gasinzigwa yagarukaga kubyo Madame cyangwa se Rwigara atujuje bitamwemereraga mu byukuri kuba yaza muri iki cyiciro cya mbere ku rutonde rw'agateganyo mu byukuri nk'uko Nike yarutangaje rw'abakandida president mu matora y'umukuru w'igihugu ategerejwe muri uku kwezi kwa karindwi. Ariko akimara kumenya yuko atemerewe, Diane Shima Rwigara agiye ku rukuta rwe rwa X cyangwa se rwoza ari Twitter mu byukuri munarebuke neza ko yari we mugore rukumbi wifuzaga kwiyamamariza kuba president w'u Rwanda. Diane rero yashinje President Kagame kugira uruhare mu kumubuza guhatana mu matora y'umukuru w'igihugu ateganijwe. Aha hantu namwe muraze kuhatekereza, muribaza President wa Repubulika ko ari President wa Repubulika, ese koko ahuriye hehe n'amatora cyangwa se ahuriye hehe no kuba Nike yaratangaje ibi ngibi? Nyuma rero yuko rero asohoke urutonde rw'agateganyo rw'abemerewe kwitoza ku mwanya wa President, ku rubuga rwe rwa X Diane Rwigara yagize ati Paul Kagame kuki udashaka ko niyamamaza? Akomeza agira ati nyuma y'iki gihe cyose akazi n'ukwitanga nagize, birababaje kumva ko ntari ku rutonde rw'abakandida ku mwanya w'umukuru w'igihugu. Ubu bubaye ubwa kabiri unyi mu burenganzira bwanjye bwo guhatana mu matora y'umukuru w'igihugu. Mwibuke ko hari ku mugoroba nibwo komisiyo y'igihugu y'amatora mu Rwanda yari yatangaje urutonde rw'agateganyo kubifuza kwiyamamaza mu matora y'umukuru w'igihugu ateganijwe mu kwezi gutaha kwa karindwi. Ariko muri rusange hakemezwa abiyamamaza batatu barimo Paul Kagame uhagarariye umuryango FPR Inkotanyi usanzwe anayoboye igihugu cy'u Rwanda. Uyu nawe rero unahabwa sinawe gusa, hari kandi na Frank Habineza wamamazwa n'ishyaka riharanira ibidukikije Democracy Green Party, ndetse nawe waje ku rutonde rw'agateganyo. Hari kandi Philippe Mpayimana wiyamamaza nk'umukandida wigenga, nawe yasohotse ku rutonde. Aba rero bariya biyamamaje no mu matora aheruka cyo kimwe, cyakora ariko nta n'umwe wari washoboye kugeza ku ijwi na rimwe ku ijana. Mu gihe rero abari bifuje kwiyamamaza ku mwanya w'umukuru w'igihugu bari icyenda muri rusange, bivuze ko batandatu batemerewe ku rutonde. Muri rusange abakandida batari ku rutonde ntabwo bashoboye kubona ibyangombwa byuzuye nk'imikono ihagije y'abashyigikira abaturutse mu gihugu cyose. Ibi rero biri mu by'ibanze byakomye mu nkokora Diane Shima Rwigara. Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yewe ku bwanjye ntahahuriye na komisiyo y'igihugu y'amatora, ntaho bihuriye. Neke ikora akazi kayo, hanyuma kandi Perezida wa Repubulika nawe agakora inshingano ze nk'umukuru w'igihugu uba watowe n'abanyarwanda bakamushyira muri stade bakamurahiza. Perezida wa Repubulika rero yashyizwe muri stade akarahizwa, nawe ubwo yigeze kubigarukaho ni ikimenyetso cy'uko abagiye guhanganira abanyarwanda igihugu cyose mu byukuri kugira ngo abavuganire abahagararire. Mu byukuri rero reka Diane Shima Rwigara mu byukuri ashobora kuba wenda nibyo yego ntabwo yishimye kuko atagaragaye kuri rutonde nk'umukandida nyine president nk'umukandida ku mwanya w'umukuru w'igihugu, akaba n'umugore rukumbi wari wifuje mu byukuri kwiyamamaza kuri uyu mwanya. Ariko kandi hari n'abandi batemerewe uyu munsi ingingo yacu munyemerere igaruke kuri Barafinda Sekikubo Fred. Uyu Barafinda Sekikubo Fred ntabwo nawe ari ku rutonde rw'agateganyo Barafinda yiyamamaza, nako nanjye ngo yiyamamaza mbabare. Barafinda atanga kandidatire yaganiriye n'itangazamakuru avuga ko hari byinshi yagomba guhindura. Ariko nawe komisiyo y'amatora ivuga ko hari ibyo atujuje bitamwemerera
kuba yakwiyamamaza cyangwa se kuba agaragara kuri uru rutonde byo bihagaze biti byabarafinda uyu mugabo wanigeze no kongera kwiyamamaza nako gutanga kandidatire muri 2017 ariko nabwo nibimukundire akavuga yuko ahubwo kandidatire yatanze muri 2017 ngo yari kandidatire yujuje ibyangombwa byose ahubwo akaza kuza kwimwa amahirwe yo kugira ngo yiyamamaze uyu munsi nabwo barafinda Sekikubo Fred ntabwo byabashije kumuhira kugira ngo abe yaza ku rutonde rw'agateganyo mu bakandida prezida bagomba kwiyamamaza mu matora y'umukuru w'igihugu nawe hari bwe atashoboye kwerekana byatumenye atagaragara ku rutonde reka twumve nabwo madame Oda Kasinzigwa abigarukaho ibyo barafinda atari yujuje barafinda Sekikubo Fred kuri listi yatanze z'abashyigikiye kandidatire ye ntiyujuje abantu nibura 12 bafatiye ikarita ndangamuntu mu turere kandi bari no ku listi yitora yatwo aritwo Nyabihu Musanze Nyagatare Kirehe Gakenke Rubavu Burera Rutsiro Bugesera Ngororero Gatsibo na Kayonza kuri izo listi hari ahari amazina gusa nta nomero z'ikarita ndangamuntu ziriho hari ahari amazina ni nomero z'indangamuntu ariko nta mikono yabanyirazo iriho okay murabyumva icyo barafinda Fred Sekikubo atujuje ari nacyo mu byukuri cyangwa se ari nabyo bitamuha ububasha bwo kuba yahatana nk'umukandida prezida ku matora y'umukuru w'igihugu ntekereza ko ibi bintu byose iyo aba bakandida nkuko bari batanze kandidatire zabo reka ndeke kubibaka nubwo batari bakemejwe ariko mu byukuri muri uwo mwanya twese dutangira kubabona mu mujyo mu murongo wo kuba ari abakandida bashobora kwiyamamaza bakayobora igihugu cy'u Rwanda ariko ntibyakunze iyo baza kuza ko bafite ibi byangombwa ntabwo neke twari kumva ivuga iti ntabwo bujuje ibisabwa ibi ngibi ntabyo bafite bibemera kuba bakabaye ari abakandida ku mwanya w'umukuru w'igihugu neke nabisobanuye neza iravuga ngo abatishimiye iryatangajwe bashobora kujurira mu gihe kitarenze iminsi 5 kuva neke isohoye urutonde rw'agateganyo iminsi 5 ntabwo iratambuka birashoboka ko barafinda Sekikubo Fred birashoboka yuko Diane Shima Rwigara bashobora kuba abajurira bakavuga ati rero twebwe angaha twararenganijwe tubona ibi nibi bibi nibi nibi ABC dineke nicyo ibereyeho nicyo ibere u Rwanda ni igihugu kigari gituye kandi n'abanyarwanda ariko cyifuza muri kuri abayobozi beza barafinda yavamo umuyobozi mwiza Diane Rwigara yavamo umuyobozi mwiza reka ndeke kubibaka kubera ko abanyarwanda batoye barafinda bamubonye mu bwubasha batoye Diane Shima Rwigara babamubonye mu bwubasha batoye Dr. Frank Habineza babamubonye mu bwubasha batoye Philippe Mpayimana the same batoye Perezida wa Repubulika Paul Kagame ukiyoboye kuko manda ye ntabwo irarangira manda ye ntabwo irarangira nuko bamubona mu bwo bushobozi nuko bamubona mu cyizere manifeste umukandida azanye atanga avuga abwira abanyarwanda iyo ngiyo iri mu byatuma abanyarwanda bamugira icyizere bakamutora so gatoya nanone cyane kuri barafinda barafinda we ngo isaha n'isaha ngo yarahira yarahira kuyobora u Rwanda ariko kandi ngo aramutse ngo ahabaye perezida wa Repubulika ngo yahindura umugabane wa Afrika ko utagira imipaka ngo imipaka imeze nk'amapingu ku maguru y'abantu eske koko birashoboka ko barafinda yajurira ubujurire bwe bukemerwa buramutse bwemewe se hakurikira ku iki na amatora nyine birumvikana no kwiyamamaza muri rusange ariko tuje ku rundi ruhande niba neke sabye byangombwa runaka habura iki kugira ngo bitangwe
ibyo byangombwa bitangwe bishakwe kugira ngo umuntu aze abe umukandida mu bakandida 9 batandatu ntabwo barimo na mbanda rimo mbanda tuzagira umwanya nayo kumugarukaho ko turi kubategura icyegeranyo kigaruka kuri mbanda niba na ngombwa na barafinda tuzamuteguraho icyegeranyo nk'uko twanagiteguye kuri Diane Shimar Rwigara nabandi bakandida bose tuzabikora ariko wenda gatoya reka twumve gato barafinda iryiyumvo bye nyuma mu byukuri yo kutagaragara ku rutonde rw'agateganyo rw'abakandida cyangwa se nk'umukandida president wari watanze kandidatire ye mu matora y'umukuru w'igihugu ateganijwe muri uku kwezi kwa karindwi yahindura iki ndetse no kubavuga ubwe ngo ngwisaha n'isaha ngo yarahirira kuyobora abanyarwanda n'u Rwanda Oya nimba ariko bapanze ubwo seriste yagateganyo yabari iki nubundi abatangazwa kuri liste yagateganyo ari nabo bakomeza bagasoza kuyanyuma nta shanzoma nta kengi baye muri hagati ya liste yagateganyo na liste ntakuka icyo gihe haba hategerezwe guhinduka ikibyarutwa nuko babitangariza rimwe bakavuga batsinze naba barakomeje barakataje aho kugira ngo bagende bakore gusa ibintu by'imihango imibahango itagira imisosi urumva muri politike habamo ibintu byinshi biba byihishe inyuma y'inyegamo ya politike yego politike ushobora kubyuzuza ariko ntugaragare ku rutonde politike ushobora kutabyuzuza ukagaragara ku rutonde politike ushobora no kutajya gusinyisha ukazugatanga dosiye gusa utanasinyishije ngo wende unazigaragaza ubumbure buri dosiye uyitanga ariko bakanzura ngo arata atanze byose nta na kimwe bagusabye ngo ugende ugaragaza dosiye ku yindi ariko bigasoza banzura ngo umukanda runaka yuzuze byose bisabwa ukajya no ku rutonde kuri listi ya mbere wenda utarigeze unajya no gusinyisha twe ahubwo muvuge muriteguye kurahira gusa icyo nicyo wenda nge nabwira nakubwira nge saha ni saha niteguriye kuyobora Repubulika y'u Rwanda isaha ni saha nge nambaye rasoro nambariye rasoro kuyobora igihugu cy'u Rwanda n'abanyarwanda nk'abayobora neza nk'abafata neza nk'amata y'abashitsika tugafatanya mu kukiyobora neza ntabwo ngenze gutegeka ngenze kuyobora abantu mbayobora imyaka 5 hanyuma nje ku rwego rwa East African Community mve kuri African Community nje kuri USA to the United States of Africa to Leta Zunze Ubumwe za Afrika kabiri mve kuri urwo rwego nje mu kanama k'amahoro ku isi Security Council hanyuma mpange Security Council ni mu kanama k'amahoro kwisi ka United Nations umuryango w'abibumbye hanyuma ntangire kureba kiriya kibazo cya Vatican kwa Papa hanyuma turebe the world papacy ubu papa bwo kuri iyi si urumva ibintu nje mfite gahunda yo gutunganya ntabwo dukeneye ibintu bidukerereza makoros birumvikana 2017 nababwiye ko bantumye n'umutima w'urushishi ndawubona imikono yose nta kibazo cy'imikono bigeze bandega kandi aribwo wenda bakabavuga nibwo nari mushasha nzi ubuse ubu naba mfite seniorita abantu bose tuziranye mu gihugu no mu mahanga nkaba aribwo mburi iyo mikono ibyo ni urutsabana ibyo ni urutsabana usibye n'u Rwanda n'akareka ibiyaga bigari na Afurika n'isi yose u Rwanda ahubwo nifuza kurugira umurwa mukuru wa Afurika imipaka yose nkayikuramo muri Afurika yashinzwe mu 1884 kugeza na 5 noneho imipaka nayikuramo kuko nyifata nk'amapingo ku maguru y'abanyafurika yahambiriye abanyafurika maguru iyo mipaka ntibagenderanirane warenga umupaka tuyifata nkarengarenga bakaba bakuvudukana bakagusukaho n'umuriro niyo mpamvu muri Afurika basukana naho imiriro noneho kubera iyo mipaka ni inyikuramo intambara muri Afurika nzaba nzirangije Afurika yose yamera nk'u Rwanda Afurika yatekana ikagira umutekano majyaruguru majyepfo iburasira bwayo n'iburengera no hagati muri Afurika ariho nifuza ko rwaba umurwa mukuru wa Afurika ari rwo Rwanda Oya kurahira byo ni itegeko kuko politike nkuko nkubwira
ningari politike ningari ni uruganda rugari cyane kandi inzira za politike zose zigerayo inzira ziba zihari z'Imana ntuzizi ku Roma zigerayo zose Imana irahari abanyarwanda barahari bose bose twese turahari nabo bireba bashaka kusubiza umutima mpembero bakavuga wow reka muruda mukuru nubwo badutangaza batya tumurekaza yobora igihugu nta kundi nta yandi mahitamo dufite aturinda turendera umutekano imiryango yacu twese hamwe adusigasira b'imbere mu gihugu nabo mu mahanga nyuma aserukire u Rwanda mu mahanga n'akareka ibiyaga bigana na Afrika yihutisha iterambere n'amajyambere na demokarasi nziza kandi yihuse iherekezwe n'umurindi w'Uwiteka papa demokarasi nziza kandi yihuse nicyo cyanzanye kugira ngo mbakebure hanyuma bakora iki basubiza umutima mpembero bavuge twari dukoze ibidakoreka reka tukosore kino kintu ahubwo umuruda mukuru yima ingoma ni barafinda Fred Sekikubo murabyumva barafinda ati iyi mipaka imipaka y'ihugu bya Afurika n'amapingu nge nabwiye mugira ngo ndabeshye ati n'amapingu ari ku birenge by'abantu ati hari n'igihe bakuvudukana bakwirukanza bakagucana ho umugiro barafinda bavuga ko we aramutse atowe nabyumviye hari nabwiye ngo we isaha n'isaha yarahira ntabwo ari byo nahimbaga birahari mba nabategura utuntu twiza cyane tw'ubwenge kugira ngo mubanze mu byumve ariko se koko barafinda nababwiye yuko komisiyo y'igihugu y'amatora yavuze ngo abatanyuzwe n'urutonde bashobora kujurira mu gihe kitarenze iminsi 5 ariko nabwo iravuga ngo ubu bujurire bushobora kutemerwa bushobora kutagira icyo buhinduraho ku rutonde kubera ko ibyangombwa ntabwo byakwakirwa biramutse bizanwe kuko bitaratanzwe mbere y'itariki 30 y'ukwezi kwa gatanu ntabwo ibyo byangombwa byakwakirwa bivuze iki rero n'abarafinda igeze kubigaruka avuga ati urwa gateganyo rwasohotse ugira ngo ruzahinduka n'ubundi se confirme abo ngabo bemejwe by'agateganyo ne nabo bazaza ku rutonde ntagize nte ntakuka nawe nuko ngo yavugaga ariko bitaganijwe ko urutonde ndakuka ruzatangazwa ku itariki ya 14 y'uko kwezi kwa gatandatu ubwo 14 y'ukwezi kwa gatandatu birumvikana ni ku itariki zingahe birumvikana ni ku ni kwa gatanu ni kwa gatanu w'icyumweru gitaha Jean Pasque yego nibwo urutonde ndakuka rugomba kujya ahagaragara rero hanyuma rero naho amatora agomba kuba ku itariki ya 14 y'ukwezi kwa karindwi ku batora bari mu mahanga naho amatora rusange mu gihugu akazaba ku itariki ya 15 y'ukwezi kwa karindwi uyu mwaka nyuma yaho rero nibwo tuzamenya by'agateganyo uzaba yatsinze hanyuma tukazamenya n'uzaba yatsinze ku buryo mu buryo bwa burundu so nabikomoje ko umukandida abakandida batatu bemejwe barimo perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ahagarariye umuryango FPR Inkotanyi harimo kandi Dr. Frank Habineza ari muri Green Party ndetse na Philippe Mpayimana n'ubundi aba bakandida mu matora aheruka 2017 nibo bari biyamamaje ku mwanya w'umukuru w'igihugu so soza abanyarwanda nahabo guhitamo umukandida babona uboneye ubereye u Rwanda mu bakandida bazemezwa ku rutonde ndakuka ku itariki ya 14 uku kwezi turimo kwa gatandatu hanyuma rero inkoko niyo ngoma abanyarwanda mwese tukazahura ku itariki ya 14 kuba ari mu mahanga ku itariki ya 15 kuba ari mu Rwanda tugatora umukandida tubona wingira kamaro ugomba kuyobora icyo gihugu cy'u Rwanda mwabantu uru Rwanda mu myaka 30 ishize u Rwanda rwarapfuye rurazuka uyu munsi ni igihugu kimeze neza dufite ibikorwa by'iterambere icya kabiri byo birigaragaza hari umuntu urwara ngo arembere mu nzu n'udafite ubushobozi nawe arafashwa niyo mpamvu ariho mituelle de santé icya kabiri amashuri ntahari amashanyarazi ntahari amasoko ntahari ibikorwa by'imyidagaduro ntibihari uyu munsi umunyarwanda ntarya karyama gasinzira umutekano ntuhari ntuhinda abanyarwanda rero nahacu guhitamo umukandida
tubona uzaba mwiza uyobora uru Rwanda mu byukuri agakomeza kuruhesha ibyiza ndetse no kuruhagara no kuruvuganira ku ruhando mpuzamahanga mu byukuri rero reka mpinira ahangaha nsoze mbashimira cyane ndabashimira rwose mu byukuri ku buryo tubanye tanga ibitekerezo byanyu rwose muri iki kiganiro hasi muri comments hanyuma kugira ngo tujye dukomeza tubane mu bindi biganiro bitandukanye wibuke na subscribe share na comment rwose kugira ngo ibiganiro byacu bijye bikomeza kuba byiza mwakoze cyane rero nakagaruka.